muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiri uruha, si ngombwa kwirirwa ujya ahari, aho uri hose arabikuzanira. Agufasha kumenya niba ugukunda agukunda koko cyangwa ataguca inyuma. Agufitiye umuti utuma abagore bakundwa, umuti wirukana ibisambo, umuti ugaruza ibyibwe. Atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera k'umwanzi, umuti w'insinzi, umuti wongera ubukungu, indwara zananiranye, amarozi y'ubwoko bwose. Ahumanura kandi abantu bahumanyijwe, atirika amarozi y'ubwoko bwose, ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi, akoresha imbaraga z'abakurambere, akoresha kandi amahembe y'inkorongo. Aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, kubura imihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro, abashaka uruhereko, abarwaye asima, diyabete, iseru, kubyimba amaguru, kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye. Kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga, muganga aragufasha. Muhamagare cyangwa umwandikire kuri WhatsApp. Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho mwese. Nizera ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe mu byo mukora, kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe mu byo mukora ndetse n'abanyu mwese. Nkomeje gushimira by'umwihariko cyane abantu mukomeza kuduha ibitekerezo bigiye bitandukanye, abakomeza kutugira inama, abakomeza gushishikariza abantu iyo dukorana kubabwira ngo bakomeze bagire gutya gutya na gutya. Mwese mwumve ko tubashimiye cyane. Haba hari abantu bagenda bafata umwanya bagatanga ibitekerezo kuri YouTube, nkuko tuba twageze bagatanga ibitekerezo ku mwanya ku byo tuba twakoze. Haba abaduhamagara, haba abatwohereza amamesaje kuri WhatsApp, haba abatanga amakomenti kuri YouTube. Mwese aho muri mwese mwumve ko tubashimiye kandi tubazirikana, kandi ko umusanzu wa mutanga Imana izawubahembera mwese. Nk'ibisanzwe rero Shobari Tupac channel ya Indini OTV. Hanyuma nk'uko mwakomeje kuyibona kuri screen turi kumwe n'umuntu twakwari umusenateri, ngiye simbizire niba ndeba nabi, twakwari umusenateri yambaye neza, yambaye utuntu dushashagirana, ariko ku ruhande mwahabonye akantu gahari kameze ukuntu, wenda sinzi buri ikirimo, turaza kukimenya nacyo burasanga yaramenye yenda ko dukunda ibiraha, akaba harimo yenda nk'ibiraha yatuzaniye gutyo kugira ngo tugire, ariko byanze bikunze kubera ko yamaze kugera kuri kamera zacu turaza kumenya byose bimwerekeyeho. Tubayikaze kamera zacu, murakoze cyane. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Wambaye neza. Murakoze cyane. Urana ijana. Kare kumuntu w'umugabo ntabwo bamuha ijana. Bama ngahe? Nk'igihumbi. Yeah, ni bundi icyumba. So, hano ibiraha biragatoya. Ibiraha biragatoka, numva igihumbi, harabamo ibiraha. Naguramo bine, murimo n'icyayi cya desi. Reka. Siko ko ushobora kuba ubikunda, uzi n'uko bigura. Mbere haza gutwa ijana dutoya, ariko noneho hari ikiraba basigaye bakora nyine ukabona kibaye nk'ikibyibushyemo ukuntu. Ubwo rero ko kera twari tuzizwa ibiraha ari iby'abagore n'abana, abagabo namwe musigaye mwarabiyeho. N'ubundi kera nanone kera byari bizwi ko inyama z'ihene ari iz'abake, abagabo. None ubu ngubu ngo nyine menye ko n'ibiraha nabyo byagiye. Ubwo rero byose ibintu byose bigenda bihinduka gutyo uko generasiyo zigenda ziza gutyo na gutyo. Hanyuma rero tugahagaze kamera zawe. Murakoze cyane. Noneho mwatangira mbwira kuri iki TV kugira ngo babanze bamenye ninde muntu turi kumwe, bamenye ukuntu tujya kuganira gutyo gutyo. Murakoze cyane bakunzi ba TV, ndabashuje. Nitwa Giramata Jacqueline cyangwa Mama Sharon. Mama Sharon, yego. Giramata, ubwo bishatse kuvuga ngo mbese aba hari menshi kuri ibyo ndayemerewe. Yego. Aho ari hose ugomba nyemerewe. Yego. Yego ko. Ubwo none natwe ntitugusura tuzagira. Oya, ni karibu rwose zirakama. N'imvura iragwa. N'imvura iragwa? Ubu bwatsi bwarabonetse, inka zirarisha, zikabona umukamo. Umukamo rwose uraboneka. Aha. Hanyuma rero bakunzi ba TV, nk'uko muri kubyumva, turi kumwe n'umumama
bita mama Sharon tukabarewe turi kumwe uyu munsi hanyuma sembere ko dukomeza birimo birahase cyangwa tutununu komeza igira nkatsiko ni mara nyirangire ne ubu turwaza dufite nyiratwa dufite nyiratwa bwa duhaye tukarebaho natwe cyangwa tukabatujyaho mu gihe aha hanyuma rero konsori TV nko muri kubibona ejo bundi nagiye kumva numva telefone na mama kashi ndayitaba avugana ati n'umuntu bita Sharoni yarabanje ambwira ukuntu nyine ukuntu atoke nta kibazo ambwira ngo arashaka ko duhura ngo yajyaga areba ibintu ze ngatanga amakomenti kuri YouTube ye ngo ariko none ubu ngubu byabaye ko biba ngombwa ko duhura nanjye ubu ni ubwa mbere nkubonye nuzima atari bangu turute cyanurutse muri uyu mujyi wa Kigali biragaragara pe biragaragara ko utuntu wambaye neza ushaka ko ni Kigali magana hehe Kanombe za Rwamagana oya ndi Kicukiro mu murenge wa Kanombe Kanombe ku ndege aho bita Busanze Busanze ndahazi Busanze hari neza uba witegeye nuze zivuga cy'indege nabwo ubutse kuri kirehe ejo ndo nagiye ku kibuga cy'indege ngiye kwa Kalifuti nayo n'abatere ko se kutwirwa tubreminga abantu ngo nako tujya mu ndege kandi ubu wasanga umuntu agiyeyo akabati ndashaka rifite ntegera nkangaha bayitanga ngakura umuntu ajya mu muhanda nyine akagira nk'uwo ndazamuka ndabushoka ndashogosha ngiye kujya ku marembo batugiye ati ngiye kwa Kalifuti ingeza hari indege zikunda kugwamo rumva hari indege zikunda kugwa hariya ni Rusizi ni hehe nta hantu zitagera kunuze ku rubavu ubwo nashakaga ko nyine byibura ngiye aba ati niho ugiye umva barambwiye ati rero taravuga ibintu byinshi umuntu wambwiye yarambaye akaje ati subira inyuma kuko niyo warenga ahangaha ntabwo warenga indi miryango ngo ibirimo imbere mu kibuga cy'indege nisubirayo ubwo mpita amenya ko ngiye kuzana nifatira rifite ku muhanda ngenda mpagara ngira akaboko gutya hari aho ntabwo hakinirwa ntabwo nzasubirayo rero ubwo nibwo ntagiye ku kibuga cy'indege aho ngaho hanyuma rero mama Sharon karame kubera iki waduhamagaye ibindi bimeze gute we n'umuryango wa TV bimeze bite ni ukuri ahubwo mbanje kugushimira mu by'ukuri nta muntu ukora ikintu kidafite impamvu yego aya njya gutekereza kubahamagara rero hari impamvu yabinteye cyane birumvikana iyo mpamvu nta yindi nkunze mba gukurikirana RTV yego turagushimiye cyane ukunze kuyikurikirana n'abandi bose bayakurikirana nabo tubarakopereye ibitambukaho byose ndabikurikirana umwanya mutoya nshobora kugira ariko ndiyaranje nkabona umwanya wo kureba kuko habamo inyigisho nyinshi kuwukeneye kuzumva hanyuma rero mu gihe cyashize nakurikiranye titari inshuti ya Sandrine biza kuba nyuma Sandrine ariko ubwo ibya mbere nabaye mbiretse ubu ndi gushaka kuganisha ku cyatumye ngira igitekerezo cyo kuguhamagara yego mperuka ari inshuti n'abarisene yego n'abandi bose n'abariya bose bayivona n'abandi bose abakunzi ba World TV namwe murabazi yego hano ho bigeraho Titi na Sandrine bashwanye yego bapfuye iki umusore yee bapfuye umusore uwo mukobwa yitwa Sabrine twe ni Sabrine ndabona ko yitiranya rwese tukavuga Saradine nako se no nawe bubihuye yego Sabrine cyatangiye ari inshuti ya Titi Nariseni ari boyfriend wa Titi yego hanze gutangazwa no kumva noneho Sabrine wari inshuti na Titi akaba ni inshuti ya Riseni akubye umwe hariko Arisene ari boyfriend wa Titi na Titi ari girlfriend wa Arisene birangira noneho bashkwanye ko Sabrine ngo yatwaye Arisene numva biramba yego nk'umubyeyi urumva urubyiruko rwacu ritera mbere hari riri kugenda rihavanamo umuco ibyo biba birarangiye umuco wo gutwara n'abasherifu umuco wimbitse ntabwo ari ugutwara n'abasheri gusa hari no kumutwarana ariko ukagira uko mubyitwaramo
ariko noneho hari no kumatwarana mukiyandarika mukiyandarika ukishira hanze ukarubana icyo kivuye bagiye ku yindi side ya Didie na Corodina mushiki we yego barabara ibindi byose zinigeze mbijya eh ariko gukora dukurikira koko ndazikurikira yego ikintu rero cyatumenye nkubuza amahoro ngo hamagara ahubwo ngo ngende ashaka kuza kubasura tukavuga yego ibyatiti byo byanteye agahinda karenze ibyo ibyatiti na Sabrina none ibya Didier byo byari birenze bona Corodina yego nabonye ukuntu umushiki yamutanye umwana uruhinja wonka noneho bigiye guhuka Didier none agiye no kuvoma yamujyanye mu mugongo mu mvura imvura ibanyagira niba nyangira naka bebe nk'umubyeyi nyine nagize igishyika numva birambabaje yego ndavuga reka nze ngusabe nzaza tubiganire yego ntitwabyirengagiza kuri iki gihe hari igihe wenda wasanga impamvu abana ushiduka barengereye bagakora wenda ibintu nk'ibyo ureba ku mpande zose nk'umubyeyi hari igihe wenda ababyeyi dusigaye turi bake abana kera habagaho banyirasenge kababanye nabo wabo kababase wabo benshi mbese niba hano yananiranye haraho atari kugenda ukavugana na nyirasenge uti uyu mukobwa hari ibyo ndi kubona ari kwitwaramo gutya gerageza wenda nawe ushyire igitsure cyane ariko ubu famiye zisigaye zarabaye nkeya kubera amateka yaranze igihugu cyacu kubera amateka ari mu bihugu bikikije iki gihugu cyacu rero ntekereza ko nabyo byaba biri muri izo mpamvu ndavuga reka nze wenda ni abanyirasenge cyangwa nk'abanyina wabo wenda ngira agatekerezo wenda ubundi rero ubundi kera ntaravuka najya gukunda kuvuga amagambo nk'aya taravuka nawe ugiye kutubeshya pe urumva burya bakuvuga ngo umubyeyi w'umuntu si uba mwibarutse niba uri kubima neza si byo umubyeyi si umwana umwe cyangwa umuntu runaka hari igihe umuntu akuzira mu buzima akakubera umubyeyi bitewe ntabwo bivuze ko yenda tuvuge ari igihe ufite umubyeyi ariko akaba umuntu wakubyaye yarakuriye mu bundi buzima ushobora kuba bwaramuteye nk'inyamaswa ukuntu cyangwa se akabona kuguha izo affection uba ukeneye nk'umwana akumva we nta kintu bimurebaho akumva kubera ko niba we yarakuriye mu buzima bukakaye akaba ati nabukuriyemo mbaho mba mukuru n'iki nacyo cyanjye kibukuriyemo kibwumve noneho hari igihe habaho nk'umubyeyi wakuriye ahantu akabona affection z'ababyeyi cyangwa se akakura ari hafi y'ahantu hari famiye itanga affection nubwo iwabo batazitangaga ariko bikamujya mu ntoze mu maraso rero akaba akavuga ati aho nzakurira haba uwanjye haba n'undi nzamuha affection rero ababyeyi nk'amwe baracyari bakeya ni benshi babari bakubata agasanga umuntu ari kuhari akaba ati cyaza gatari cyanjye cyaza gatari cyanjye rero ako kantu baba bahageze ariko nzaba ari tivirika babanze buri wese nafata telefone ye ayishyire hejuru cyangwa se niba ari kureba no kuri televiziyo cyangwa ari kureba no kuri mashini ayishyire hejuru gutya abona ari kuma mashini gukomera amashyi urumva kuko n'ababyeyi bake bagize gute bagira uwo mutima hanyuma reka tubanze tugakora aba bantu bakunze wa tv ikintu ufite uri kureberaho bantu ushyira hasi tubanze dukomera amashyi uyu mubyeyi bita mama Sharon twajya 1 2 3 4 gato ni ngombwa urumva kuko tuyakomera imana tuyakomera umuntu imana ikahita iziraho imana niyo yambere hanyuma wowe ukaza kangahe kuko niyo yambashije kubana nahumeka ok ugatuma ngo tujye gukoma amashyi abiri nawe urasa ari tivi tujya kubanza dukoma amashyi y'imana 1 2 3 4 ayo imana peka ndino tujya gukomera amashyi usa ni ngombwa pe abo telefone zabo zamenetse ngo nyine cyangwa guke kubera ko bazirambitse hejuru bagahita bagira twajya oke hanyuma rero ntitagushimiye cyane kuba mutima hanyuma rero mbere y'uko mvuga ingingo nyamukuru yatumye mpaguruka ngo nze
agira ngo ngire ibintu bimwe na bimwe nenga nabonyemo eh urije ko ndenga pe birimo byinshi byo kuri orotivise yamaye ngarugwirwire ariko ni nabyo byiza buriya yunenze bura ugira imana abona umuntu umunenga kurenga abantu bagushimagiza ko yimuna kunenze byanze bikunze habari gikosa ugomba kugiye guhindura kokumenya huko so yego ngire ibyo nenga ngire ibyo nshima byo ni byinshi ariko nibyo kunenga nabyo tukitubivuga yego ahubwo nibyo byiza cyane menya wenda ni inama natanga wenda nta wamenya ari uwo byafasha yego yego ndahera rero kuri titi na Sabrina urabashima urabanenga ngiye kubanenga ibyo gushima byo ni byinshi n'abandi bakunze ba ORTV barabizi yego ariko ibyo kunenga byo ngiye kunenga titi na Sabrina rwose hari abantu bitwayemo nabi okay ubwo bakunze ba ORTV urumva mere agiye kunenga abantu type ebyiri n'eshatu ubundi eshatu kuko hari titi na Olive na Sabrina titi na Sabrina titi na ba Olive hari na Claudine na Claudine aha okay kose aha ubwo bivuze ko mbere yuko ugiye kwingingo nyamukuru yatumye duhamagara n'icyo ngicyo ugiye kwitwa okay nta kibazo uturanenga iki rero kuri titi na Sabrina yego kose hariya nago bitwaye nk'abakobwa b'abanyarwanda kazi gute rebe cyangwa bakobwa bagomba kwitwara neza bategereje abagabo mba numva bari kuvuga ngo umugabo ngo ufite iyerekwa ngo nange yego nje kubabwira rero umuntu ukeneye uwo mugabo cyangwa abo ufite iyerekwa ibyo bareba ko umukobwa agomba kwitwara hari ibyo babareba yego ikosa bakoze rero ni rimwe batatiye igihango cy'ubushuti bari bafitanye kuko mbere yuko Arisene aba boyfriend wa Titi Titi yari inshuti nande na Sabrina bari inshuti inshuti rero ni iki inshuti ni wa muntu musangira kabi na keza mugendana ntagucure ugira ikibazo akishyira mu mwanya we akakigufashamo niba afite ubushobozi yaba adafite n'ubwo bushobozi bw'ibintu bifatika akakugira inama mukajya inama y'ukuntu icyo kibazo wakivaho ntekereza ko aribwo bushuti bari bafite nyuma rero batatiye igihango habaho ikosa ry'uko Sabrina yemerera Arisene yari azi neza ko ari boyfriend wa Titi w'inshuti ye amugira nabwo girlfriend aho yari yatatiriye yari kubanza agatekereza akavuga ati uyu musore muzi ari inshuti y'inshuti yanjye magara Titi akaba yamubwira ati rero ntabwo byashoboka cyangwa reka twicare turi batatu nsaba urukundo twese babyo burya ububaye open akabwira Arisene ati mva rero Arisene nibyo koko wemerewe gukunda uwo ushaka niba uwa mbere bipfuye kubera wenda ingeso wabonye zijya mu marozi kaba ari cyo mupfuye ukaba nk'ubonye utajya kure ye kubera ko tumaze igihe wenda tubona kuko kenshi nabaga ndi kumwe na Titi akaba ari waboneye imico yanjye ukavuga utyo kugira ngo nshake indi nshuti reka mpere ya hafi yari kwegera ati Titi ni inshuti yanjye magara kanawe nubwo wamubonye muri ziriya ngeso zo kujya mu bapfumu no kuroga ni iki ariko iyi ni inshuti yawe rero reka tubimubwire atugire inama twumve n'icyo abyumva nabyemera nta kibazo aho ngaho biba bibaye open Titi akaganira na Sabrina mbere yuko yemerera Arisene ko ababiki babe inshuti ubundi yari kubanza akaganira nande na Titi akamubwira rero Titi inshuti yanjye wa musore mwakundanaga yaje kunsaba ubushuti kandi urabizi ni wowe ikibazo cyabayeho yambwiye ko yakwanze kubera ibintu wagiyemo by'abapfumu n'amarozi none yansabye ko njye tube inshuti hari ikibazo tubaye inshuti ese birakubangamira ubundi ubwo nibwo bushuti rero Titi yamwemereye amuha gwa head ngo agende abikore akabikora yamwangira bakabijya mwena wenda akamubwira ati rero Titi turabizi ni inshuti yanjye
nubwo mwakundanaga na Arsene ako nanje kabaga karimo karimo eh kabaga karimo none mbohora nibuzi kubona wemirangiye kuberako niko sa ari ryawe mbohora mundane nande na Arsene icyo nicyo cyari kuba ari ubushuti buhamye buhamye yego niba byanze rero bikaba byaragenze kuriye bakoze amakosa habayeho kutabanza kujya inama ngo bagendane ku gihango cy'ubushuti bari bafitanye hanakurikiraho n'ikindi noneho naho bibereye gutyo uko bitwaye imbere ya kamera n'imbere y'abakunzi ba All TV ntago byari byiza cyane urabanenze zo bari ndabanenze rwose bakobwa banje ntago mbanga ariko hariya mwitwaye nabi yego bari kwegerana akavuga ati ibintu wakoze ni biki wenda titi yarakara akegera Sabrina kumbwa tuva rero Sabrina wakosheje mukajya mu cyumba cyangwa mukajya mu gikari mugacoca ibyanyu mugashwana cyangwa mugashwanira mu nzu bikarangira ariko mutabikize ku mugara yego akantu bazaga kosora urakabanene yego akandi rero yego n'ukuntu uriva na titi nk'abavandimwe muri bo harimo umukuru akaba no muto hari abari kugirana inama kuba umusore Arsene yaragezeho abona hose ahebye ariko akagira umutima wo guca bugufi kuko ntituri mu mutima we birashoboka ko koko yaje aje wese avuga ati nisuzumye koko mbona narakoze amakosa kandi uretse titi karakabazo kabayeho ko kujya mu bapfumu n'ibiki nta kindi bapfa kaba yaransabye imbabazi reka nzimuhe nanjye nsubira inyuma ngirene kaba ari yemeye kujya gusaba imbabazi titi uravuga kuri Arsene biriya bya Sabrina na Titi nabivuyeho nabanenze reka ndabanze n'abakobwa beza bazikosora rero nari ngeze kuri Titi na Olive Arsene cyagiye ajya gusaba imbabazi n'indabyo na kado rwose hariya ari kubone kumwe muri bo akagira undi na erega guhakanira umuntu mu kinyabupfura biba cyane kandi burya nta nicyo bitwaye kandi burya biba biniyubashye guhakanira mu kinyabupfura utamwirutseho n'amabuye muco abakobwa amwe rero muzamutuzanira utuntu tumwe na tumwe twahandi uriya bari kumwemerera umwe muri bo akagira undi na birumvikana pe Titi yari yararakaye nundi wese byamubaho cyane yabara kubona boyfriend wenda baramaranye igihe runaka kuba yanarenzaho burya hari n'ikintu kike kitubabaza kubera ko nyine ka kantu navuze katari kabayeho hagati ya Titi na Sabrina ko kwicara bakajya inama kuri icyo kintu Titi nyine yarababaye ayo baba baragane ntabwo Titi ari kubabara rura rugero kuba narabitarabaye Titi tumwumve muri aka kanya yababaye pe kubona inshuti yawe ikuvuyeho ikajya ku nshuti none inshuti magana icyo gihe mamuba aba bateranije none no doprice hariya rero Oliva cya Yvonne ni Oliva ni Oliva Oliva yari kwegera ati hari Oliva n'undi bita Fanny bari batatu niba n'undi mwana muto aba nibo bari batsitanije umuhe nababonye babirukankana n'amabuye bari kujya inama bakavuga Titi nibyo ararakaye turanabyumva yego n'abandi bagize ishyaka ryiza ku buryo umuvandimwe kuba yababaye bakanga agasuzuguro ko niko babifataga ariko bari kubamwakira bakamwicaza muri salo bakaganira ku kimuzanye mukamutega amatwi ni uburenganzira bwanyu bwo kwemera no guhakana ariko mwabicishije cye mu muco gose kiti nawe ari vana fane mwabyumvishije utaha rwose ntabwo twabarenganya twatangiye tuvuga ko hari igihe biterwa n'amateka yego abantu babaranyuzemo n'ibikomere abantu bagendana akumva ibibi wenda yanyuzemo nta kindi agishaka kwihanganira rwose ubundi rero nuko bari kubigenza yego bakabatambutsa bakabicaza bakabatega amatwi hanyuma nyuma umwanzuro bari gufata mwari kuwububahira kabaga ari uburenganzira hanyuma rero na Arsene nawe
agomba kujaraja agomba kufata icyemezo kimwe nka kirari yafashe nyine cyo kujya gusembaza eh oya haru kundi hari imbere ajye kureka titi agajya gukunda Sabrina yari kwicara agasubiza amaso nyuma kibuka ko mbere yuko Sabrina akora I mean titi akora akaraga kose ko kujya mu bapfumu n'ibiki byose ariko bari inshuti magara ari girlfriend we yari kumwegera akamugara tuva rero sheri wanje urabizi ndagukunda ariko hariya wakosheje ntabwo ngiye nakomezanya n'umuntu ugirute ujya muri ziriya nzira none ngiye kwikundira Sabrina urabibona ute eh subwe yabi eh wundi nibwo gushuti kuko ntigeze nakindi bapfu giye kushaka none ukasaje bagenda namazi ashyushye mwimwe none se wundi ntiyabimenye ubundi nibyo byari kurinda biriya byose nje byari kurinda biriya byose zabikomeye nange ningira imana nkabona umuntu ukundana nzanje kugunda ndo nzamata mubwira ati dore rero ndagiye oya kandi badasanzwe bakundana hari by'umwe hariko titi na Sabrina bari inshuti kana riseni yarabize yego niyo mpamvu yari kumwicaza kamubwira ati rero ngewe ntago nakomezanya nawe uri mu guca muri zinzira nje kwikundana nande nuri nje kwifatira nje kwishumbusha undi hafi Ni yeah. nawe nzi mico yo yarafite ni impamvu yatuma titi yemera. Mm. Bose urabanenza kumugaragaro. Dore izuba ririmo rirakamwabantu mwe Arisene, Oliver, Titi, Sabrina. Mwese barabanenza izuba riva ritaranarenga. Ubu ndabizi hari abari bunseka yati nawe ibyo ntibibaho. Ntabwo umusore yajya gukunda undi mukabwa ngabanza. Wapi? Urabimubwira. Ibyo byiza. Ndabizi biragoye ariko buryo umutuvura kenshi ubururu. Hanyuma rero undi ngiye kunenga wa gatatu navuze Korodine aho ndi kuhagera kubera ko harimo n'uruhinja mana yanjye ukumvurishe oya we ubwo ngira agahinda ni nabyo byatumye byankozeho cyane n'ubundi kuri titi na Sabrina byankozeho nshaka kuza akonde sinabona umwanya ariko noneho ibingibi byo byatumye mvuga ngo ntago ngomba gutinda gose Korodine ariko se yakoze niriye yego nibyo pe gukunda bibaho no kubatekereza ati ngiye nabyaranye n'uyu mugabo reka nsubira nayo cyane ko nyirabuka ari kumwirukaho aza ari ubimushyiramo akibagirwa icyatumye ava yakaza kubana na musaza bamaze kubimwibagiza buriya wasanga n'urukumbuzi rwaje yakumbuye umugabo ibyo rero ntago mbyanze ariko none hari ikintu ari kwirengagiza umwana buriya mwana ari kuba victime kandi ntibyakagombye basi niyo agenda ariko akajyana umwana didiye umwana we didiye nyine we yanze ko bamujyana kugira ngo atamugirira nabi ntaho yari kujya Korodine ari kubireka cyangwa yabona yamaramaje akabyumvikanaho na Didier basa akagenda ajyanye umwana ubundi umubyeyi ahorana igishyika cy'umwana we none umwana wonka nanyibanga wagahinda afite amenya umwaka ariko ntabwo ntabwo ndinkurikije ko nabonye ari mu mugongo ni nk'umwaka cyangwa ubura nk'amezi nkangahe kubona arebye uturenge rero birambabaza Korodine hariya yarebye hafi kandi ntazi ko umugabo icyo bapfuye mbere noneho n'iki yacyongera bikaba bibiri urumva noneho yamukora ibimeze gute ase mugani agiye asize umwana ubwo waba ugiye ujya agiye ajyanye iki rero ni benshi ari benshi bakomeje gutanga ibitekerezo bango baramuroze aya Korodine araroze ntawamuvuye ntawamujyanye kwa muganga ngo tumenye ko yaroze ariko ni umubyeyi niyo bakuroga gute ntago urabona umusazi baroze ibisazi ariko agwana n'uruhinja rwo cyane abura ubwundi bwenge ariko ubwenge bw'umwana we yibyariye ntabwo abubura niyo atoragura ibyo bintu arya mu myanda yibuka ko afite umwana ako kengera akagira akabitora namuha ni ikigaragaza ko kuko ari umusazi abimufunda mu kanwa kandi atarageze igihe cyo kurya ariko ubu ubona ko yagize iti yamwibutse yagize igishyika cy'umwana we ko inzara iri bumwica kandi buriya wakora ku kindi kintu ariko ntiwakora ku mwana we
none ngo baramuroze nge simbizi sindi mu buzima bwe kumenye ko bamuroze ariko namenye ko byo yarogwa byose yabirogona n'umwana we ntago yakasize umwana iburane yatekereje hafi cyane uriya mugabo ibyo bari byanze bikunze ajya kuvayo ibyo bapfuye arabyibuka noneho nakurikizeho kuno noneho nibinge byo gusiga umwana nabyo byaba impamvu none se niziba impamvu ebyiri none azamukora ibimeze gute hazacuwagize ubwashize yaramusohoye aramwirukana amuvana mu nzu amwirukana na n'umwana none agiye nta n'umwana ahetse arumva kuko bizamuhira none ngo kanarwaye I'm going to go to the house. Akurumva nta munafa wigiye dufite umwana. Wakwikorera ikarayi gute? Iri nk'uwo mucanga ngo hereze uhetse umwana mu mwana. Kordina nawe ndamunenze. Nawe uramunenze izuba ritararenga. Pe, ndamunenze. Yumve ko munenze nk'umubyeyi mugenzi we. Nagaruke arebe umwana. Ubundi nenze. Ni nyirabukwe. Nyirabukwe. Ese wabonye umukecuru utagira impuhwe z'umwuzukuru we? Sinzi ko nawe abateye. Yakagombye ahubwo ari undi yakaba yaranatwaye n'umwana mbere wenda nyirabukwe da. Ariko noneho reba umwana urupfu ari gupfa nta kwitabwaho urumva yatangiye no kurwara nibagire vuba ni nayo mpamvu nahise nihutira kuza. Barebe ukuntu batabara umwana niba ari ujya kuvuzwa avujwe. Yego. Ubutabazi bwari bwo bwose ariko yindi nama nende gushaka kugira ne nama rero didi yego njye ubwo ni kugira ngo ndwane ku buzima bw'umwana yego ku murenge habaho urwego rushinzwe ibazo nkabiri yego uwo bita affaire sociale agende mubwire iki kibazo cyangwa situation yarimo yego situation narimo agenda yibwire ku murenge ku muntu wa affaire sociale aramugira inama hari n'ukuntu baba hari ibintu bagenera umwana bakaba bamujyana kwa muganga yego hari n'uko bamujyana muri isange one stop center hari n'ukuntu batangira ubutabazi bw'ibanze mu gihe arindiriye ko mama we agaruka bo bafite n'ubushobozi bwo guhamagara mama bagahamba mama w'umwana akaza kubwitegeko yaba adashaka kugumana na musaza we ariko agafata umwana kajya kumwitaho nka mama amubyara birumvikana ubwo ngo ku murenge hari zo serivisi bashobora kuba babimufashamo yego bakamufasha nyine kugira ya bamufasha kurera umwana cyangwa se bakaba banategeka nyina ku mbaraga kaza akagira cyane rwose ba affaire sociale nicyo babashije yego aho birumvikana cyane rwose n'abakunzi ba RTV umuntu uziko yahuye n'iki kibazo mere ubwo inama atugiriye ngabwirwa benshi hakumva benesho ahubwo se ubwo nkiri kuri ibyo ngibi kubera icyo utampamagara didiye nkanabimwibwirira ko no mu byanzanye ibyo ari byo by'ingenzi cyane cyane akomeje unafite n'amatsiko akantu nazanye kumbi ni nawe ndi bugashyikiriza ako kantu kereka neza katutera ubuke baruro ako kantu utuntu turimo ko munara k'abasirimu abusirimo urumva nk'umubyeyi nagombaga kugira igishyika cy'umwana uburyo abayeho na didiye w'umusore umeze kuri udafite n'ubushobozi nyine ubwo ngenda ashaka kugira ngo muhe iyo nama y'ukuntu ari bubigenze hanyuma nanaganire nawe yego hanyuma rero kuri RTV mere rero n'ubundi uko twari twabitsembye yarambwiye ko ashaka guhura na didiye ariko ntabwo nanditse ko ari buzane kado zimeze kuri iyi gusa ikigaragara cyo aja vanga ngakariye umubyeyi ngo umwana agira gutara ibiri umubyeyi n'umwana ngahita bonera bamenye impamba y'umwana iribwa na nyina ubwo niba harimo impamba waza ni umubyeyi bita dedeye turayisaranganya ati tujyaho
Aha, hanyuma rero reka mpagarare Didier numve ko ntuhabarize zimeze hanyuma ndebe ko yaza ngahora mukavugana gusa nawe nari mubwiye hanyuma aze nawe numve aya naze rwose njye byarambabaje cyane